What's up, our friends? What's up, our followers? What's up, our subscribers? Ni Mr. Alvin nanone. Aho uri ni kuri Club Urumuri rimwe, iryo rimwe ryagiye kugira ngo dutandukane n'izindi YouTube channel. Nk'uko mubizi rero, mu ma talent show dusanzwe twitabira, ni ibisanzwe dukunda kwitabira ama talent show kugira ngo turebe impano zitandukanye ziba ziri mu rumuri. Uyu munsi rero turi ku kigo bita Gahogo TVET School. Niho rero twagiye uyu munsi bitewe na show twamenye ko ihari, ni talent show nayo twayitabiriye rero kugira ngo turebe ibyo ari byo, kugira ngo tubereke impano ziba ziri mu rubyiruko, impano ziba ziri mu Banyarwanda bagiye batandukanye. Nk'uko mubibona rero, bitabiriye ni benshi, show irenda gutangira. Ubu rero nari nshatse kubanza kubaza bamwe mu nsanze hano kugira ngo tugire ibyo tubabaza natwe twumve ese ubundi iyi talent show igamije iki, cyangwa se batubwire byimbitse. Turatangira tugusuhuza. Eyo, nitwa, amazina yanjye nitwa Vicky 86, nkaba ndi umubyinnyi. Okay, mwamwumvise, ni umubyinnyi. Uri hano muri uruhe rwego? Ufite performance cyangwa witabiriye nk'abandi? Oya, ndi hano, groupe yacu niyo yateguye kino kirori, nkaba ndi hano nk'umubyinnyi. Muramwumva rero, groupe yabo niyo yateguye iki kirori, ari hano nk'umubyinnyi. None muratangira ryari? Turatangira mu kanya nka saa 10, nibwo biriya bitangiye bitunganye. Mumaze nk'igihe kingana iki mubyina? Nk'imyaka nk'3 cyangwa 4 muri aho ngaho. Ese muri uko kubyina kwanyu hari inyungu mubona muri gukuramo, cyangwa ni ibintu mukora for entertainment gusa? He, inyungu zivamo, kuko n'ibi byose no kubera feedback y'abafana baba baraduhaye. Okay, ati ni feedback z'abafana baba barabahaye. Okay, wenda tutamubajije byinshi, agiye kutubwira ese nimba wenda hari imbuga nkoranyambaga bafite bacisha ibintu byabo. Bagiye kutubwira nk'aho ababashaka babasanga, cyangwa se abafana babo babasanga, aho bashyira ibikorwa byabo. Uravuga wenda nimba hari channel mufite cyangwa se nk'ahandi hantu babasanga. Yeah. Twebwe groupe yacu ifite channel ya YouTube yitwa The Guardians Crew, ndetse nanjye nkaba mfite imbuga zose ni Vicky 86, WhatsApp, Twitter, ndetse na IG, Facebook na TikTok. Hose mwagiye mukadusapotinga. Namba ni 0798354112. Izo nizo nimero The Guardians watubonaho. Yeah, man. Okay, ndizera ko ababwiye. Wenda ntabwo twamaza byinshi bitewe n'umwanya dufite, ariko aho mwabasanga cyangwa se mushaka kureba n'ibindi bikorwa byabo, mwabasanga kuri izo mbuga nkoranyambaga ababwiye, ndetse anababwiye n'urubuga rwe akoresha ku giti cye. Reka hano hari n'undi ndi iburyo, reka nawe tumubaze. Nawe uratangira wibwira abagukurikiye. Murakoze, ngewe nitwa Umuhoza Clarisse, nkaba ndi umukomedi. Okay, iwe ngo ni umukomediye. Nawe turatangira. Ese ubukomediye ubumazemo nk'igihe kingana iki? Ubukomedi mumazemo imyaka itari munsi y'2 ugereranyije. Ati imyaka itari munsi y'2. Ese hari inyungu uri gukuramo, cyangwa se nawe ubirimo for entertainment gusa? Oya, inyungu zo ntabwo zabura, kuko urumva imyaka 2 ni myinshi ukora nta kintu ukora, urumva nawe wahita ubyihorera. Ikigaragara cyo rero harimo inyungu kandi zifatika. Uretse iyi show igiye kubera hano, hari izindi show musanzwe mwitabira? Show zirahari nyinshi. Tuva mu karere ka Muhanga tukajya mu karere ka Nyanza, tugenda gutyo nyine, aribwo tuzana n'inyungu, birumvikana. None mwebwe mwaba mufite ahantu ababashaka babasanga, cyangwa se abafana banyu bajya barebera ibikorwa byanyu? Yego, harahari. Kuri YouTube hari Club Urumuri rimwe, kuri TikTok Club Urumuri. So urumva nyine harahari badukurikira. Okay, murabyumva rero, bafite aho bacisha ibikorwa byabo. Ubwo namwe rero nimubarebe, mukore subscribe ndetse munaho following, n'izindi nkunga zose mugende muzibagezaho mu gihe mwabonye ko koko izo mpano ko zihari. Ubwo rero turi hano mu rwego rwo kugira ngo tubane namwe, kugira ngo muze kureba show kuri kuri meza. Turaza kubana namwe kuva itangiye kugeza irangiye, ndetse dushimira umuterankunga wacu ukomeye cyane w'iki kiganiro, niwe ufite uruhare kugira ngo izi video zibagereho. Uwo ni Gerard Empire. Aho ni naho waca umushaka kugira ngo nawe agukorere video waba ushaka, cyangwa se agukorere n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose waba ushaka, kuko ni ibintu byinshi akora, akora video n'ibindi byose. Reka rero tubashimire, ahubwo reka mugume mudukurikirane, muze kureba iyi show, ndetse tunabibutsa gukora subscribe ku Rumuri Club rimwe. Murakoze cyane. Urabyanze gusa, ntabwo uzi ukuntu ngukunda koko. Ndagukunda n'umutima wanjye wose, sinzi impamvu utanyumva. Ubu nari nje nzanye ubwuzu bwinshi nje kuguhobera. Ntabwo nakwemera. Ahubwo kutampaye igisubizo ejo bundi nakubwiye ko mukunda n'umutima wanjye wose, ndagukunda cyane. Ese rero ntabwo nakwemera pe. Ntabwo wanyemera? Reka reka. Kubera iki? Sinshobora, reba ukuntu wambaye. Ntabwo uzi ko ndi mudugudu? Wamaze. Watinyuka ukanga mudugudu? N'abarenze wowe narabakatiye, nanswe wowe. Eh? Oya, ntabwo wabinkora. Ndabigukoze rero. Ntabwo wabinkora. Birabaye. Aya, ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose. Yewe. Sinzi impamvu ibyo wabinkora. Ibyo uzajya kubibwira abandi batari njyewe. Itangazo. Ihute. Epu ukenera icyo bakuritse imisuzi. Hasi. Mwana wanjye, wakubitira ibuye nanjye nikanga, siko buri gihe ufite imbaraga, mwana. Ko papa uri umugome koko, ungana n'itafari none nawe ugiye. Mwana wanjye, uzi ukuntu nikoreye itafari ingana mfite imyaka 7? Niyo mpamvu nabaye inkoni mu bagabo. Se simba ndi muremure mbagurira agacupa? Rwari ufite Ah, imbaraga. Dutaha dutaha, 2500 ukorera ni make ko bari. Ah, mwiriwe neza mugore mwiza. Ah, baba. Akazi kari inyaburye. Rwose murananiwe. Ariko ndanashonje hafi aho. Ndebe iryana mu kabati. Gera vuba, gera vuba, gera vuba utuzane. Ako se kutabanguka? Akareba ku meza, mugabo. Mana yanjye, sha nari nshonje. Reka mbanze nse twiragize Imana. Data wa twese uri mu ijuru, abashyitsi b'aya masaha ndakwinginze ngo bajyane kure y'iwanjye, kandi Mana ubyeze nanjye mbyase, amen. Amahirwe nyagasani, usigaye uretse kurya mu rugo rwanjye ukambuza kurya ibyo nahashye. Soni yewe, ibyo bitoki bifite ukuntu bisa. Ariko ibyago biragwira. Ase ni umugore nashatse, ni gerenade cyangwa ni bombe? Washatse n'ibindeba. None ibyago biragwira, Mana nyagasani, abagabo barabona. Wabyikoraho. Ntabwo mba navuye mu kazi nkarabye nase. Wakarabye iki? Amazi yo mu binamba yuzuyemo amafi, yuzuyemo imisogororo, ibintu byose, imyanda yose yo mu mudugudu ikoyoka ikajyana, nta soni? Nsigaye mvuga nawe ukavuga muri make. Ntabwo nashobora kurwaza bwaki. Okay, ngapfa kuyazana umuntu arye akarabarya. Karaba neza se no hagati y'ibyo bitoki. Ntukareba gusa, usigaye n'akarabo nandeba kandi naragushatse ngutereta neza. Itangazo, itangazo! Amaye nka Baturage b'umudugudu wa Kasunzu, muramenyeshwa ko muri iki gihe abanyeshuri bavuye ku ishuri. Muramenyeshwa ko nta mubyeyi ugomba gukoresha umwana imirimo ivunanye. Umuntu uzafatwa azabihanwa n'amategeko. Ku mwana utuje imyaka 18 uri gukora imirimo ivunanye, umubyeyi azabihanwa n'amategeko. Itangazo, itangazo! Kongera kubibutsa kugira isuku, baturage b'umudugudu wa Kasunzu, tukirinda indwara ziterwa n'umwanda. Murakoze. Nabikubwira. Amaye nka data nyagasani, aba nk'aba bantu baba gusa ukuntu gutera inda byavunnye ku buryo bamaze gukoresha umwana ntibyare. Hari imbugita cyangwa igise wagiyeho? Ererere, nza kugutereta iwanyu nkubwira ngo nzakujyana mu ijuru, nirirwa neza imbere ya MTN, wibwira ko rero zazarimo? Ijoro ni iri ngiri rero. Ah, ba, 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 ba. Mwirirwa kugikwa none nawe ngo ugiye kuzana ibintu ngo umwana. Iwi papa, ndabyumvishe, ni ukuri kw'Imana sinzongera gusubira mu kihe. Niko sha, nsigaye navuga nawe. Ukuri kw'Imana. Subira mu bikoni yuwe hututu. Umva, guhera uyu munsi umwana wanjye ntagasubira mu kiyede. Usigaye Nabivuze ngewe Marigarita, ntagasubirayo. Usigaye ntacingana ijosi muri make. Ari gushingana. Wenda urambona. Mubona iki? Cyangwa wabonye ndebe ndi mugufi kugira ngo nta mbaraga ngira. Ubu uri mugufi se bivuze? Witonde, nakujwibura. Bibura. Witonde, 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 nakwica. Witonde, nakwica. Mutabara, mutabara, abisha we! N'ibiki, n'ibiki, n'ibiki we, n'ibiki? Nta soni. Akira. Yaranyishe we! Oya, umudugu ngerame ko ubundi wana. Akira, afashe, genda imbikire, ndaza kumukubaza mu kanya. Akira, nta n'isoni. Murajugunya ibigeni ukuntu byabuze. Uwenda kuraguza ubundi mba mwishe. Aba ari soni, uzi ko ntinyuka si ubundi mupfuye iki? Upfuye iki mubaze? Murajugunya. Inogegera y'umugore narayishatse, ubundi iyi ni gerenade, ni isasu ubundi wanyu ni ibiki? Umuntu nta yakarabye intoki yashoboye gukora. Murateza umutekano muke mu mudugudu, nta n'isoni. Umutekano muke mu kanya wari uri kuvuga muke, barye bakarabye umwana wanjye mu kiyede. Ariko rero n'ubugari bwari buryoshye nuko mwabuterana. Asa mudugu, ndiriye n'ibiryo nibyo bijemo kundira ibiryo. Urujya, nta n'isoni, ibiryo byarabuze mu guterana ibiryo. Mudugu, nyamara inyegera namwe ntabwo mubunda. Baregere bwangu. Ese ubundi hari umupfuye iki? Ariko mudugu, njyewe ubundi iyo ndeka namwica, ubundi iyo ndeka. Yarakwishe. Ugiye kumfata, umfata, umfata, umfata iki? Sinzajya kuri hejuru, umuhango yawufashe. Ceceka, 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 ubundi mba mwica ubundi. Mudugu, ubundi ujengo. Ese ubundi mubaze, uri umugabo cyangwa uri umugore? Ambajije no kwirira kagorama amaguru. Nta soni, yaramwishe ariko. Wangegeraho. Murakoze cyane. Iyi yari Club Urumuri. Udukeneye, ukeneye byinshi kurusha ibi ngibi, wabisanga kuri channel yacu, kuri Club Urumuri 1. Murakoze cyane, mugire byiza.